Ese mu by'ukuri ni kangahe ujya utekereza ku kintu bita umubare 666? Ese mu by'ukuri utekereza ko uyu mubare uko ugutera ubwoba? Mu by'ukuri uwibazaho iki? Mu by'ukuri rero umubare 66 cyangwa se mu yandi magambo 665, mu by'ukuri usobanura iki? Mu by'ukuri icyo biriya rero bivugaho, dukurikije uko igitabo cya nyuma cya Bibiliya kibivuganye, ukuvuga ngo 66 ni umubare cyangwa se izina ry'inyamaswa nk'iy'inkazi y'imitwe irindwi n'amahembe 10 izamuka iva mu nyanja. Iyo nyamaswa rero ishushanya ubutegetsi bwa politike bw'isi yose butegeka abantu abo mu miryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. Mu by'ukuri rero izina 66 cyangwa se 660 rigaragaza ko ubutegetsi bwa politike bwatsinzwe ku buryo bukabije, dukurikije uko Imana ibibona. Mu buhe buryo rero sasa? Mu by'ukuri si izina gusa, ahubwo Imana yita amazina afite icyo asobanura. Urugero, umukurambere Aburahamu bisobanurwa ngo umubyeyi nyine washyizweho hejuru.